Muhaye ikaze nanone kuri Banced Life TV. Uyu ni wa mwanya mwiza mumenyereye tubagezeho ibiganiro bitandukanye. Ndi kumwe nanjye dohote w'impuhwe. Gira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima cyane ukuntu mukomeza kubana natwe. Tugiye kwera hamwe ubwoko butatu bw'abantu udakwiye gukunda ntugomba kubataho igihe cyawe. Kuko niba abantu iyo bikomeye barakugambanira. Aba bantu ni ukubitondera. Turifashisha igitangazamakuru cya RK Inspire cyo kwa 7/3/2023. Abantu tubana nabo akenshi ni ukubitondera. Bijya bibaho yuko ubana n'umuntu ukabana n'abantu babiri batatu se mukagendana ukabona yuko rwose bagukunda kubera yuko muba muri kumwe mugakina mugaseka ariko nyamara uramenye witonde banzu uhumuka ushishoze kuko ntabwo ari ngombwa yuko abo bantu baba ari inshuti zawe n'abantu mu buzima busanzwe rwose bakoreka urukundo ariko mukuri n'abantu bigira inshuti zawe kubera yuko iminsi iraza ikabatamaza ibihe bikabagaragaza rero byitondere ubwoko bwa mbere bw'abantu n'abantu bakunda gufata ibyemezo byabo batitaye yuko wowe ubangamirwa n'abantu bari selfish n'abantu bikunda birebaho bonyine n'abantu rwose ikintu bashyira mbere ni ikintu gituma bagubwa neza ntago bitaye ko ibintu bagiye kugukora wowe bituma utagubwa neza ugucunga neza abantu bakunda gukora ibintu bituma babagubwa neza muri kumwe batitaye yuko wowe uri bugubwe nabi kuba ubikubabaje ibintu urimo bikubabaje rwose nta kintu bibabwiye itonde rero guhora ubizirikana neza yuko abantu nk'aba ngaba nago bakwitaho bagaragara ko bakwitayeho gusa igihe urimo gukora ibintu bibabereye byiza bo ubwabo ubusanzwe rero ntibakwitaho kuko niyo ugeze mu bibazo uburi wenyine nta muntu wahamagara muri bo niba abantu bamenya ko ufite nibibazo nago bagaragara na nubwo bashaka no kugukomeza nibashaka no kukubwira ngo impore cyangwa se komera cyangwa bagufashe no mu bundi buzima kugira ngo ugubwe neza bakwitaho gusa iyo bo bagukeneye bakwitaho gusa iyo bo bari mu bibazo rero ikindi gihe cyose uburi wenyine rero bakure y'aba bantu kuko barakuruga barakwicura ubwonko barakwicira amarangamutima na kintu bashobora kukugezaho uretse ko bakonka gusa bakakumaramo ubumuntu iyo bitinze ukabavumbura urabasiga urabata ariko nyamara igihe kiba cyarenze kukuba warataye igihe gikomeye kandi warapfushije igihe cyawe ubusa kabiri abantu bari egoistic bari egoiste abantu nanone bikunda ni abantu bakubona nk'umuntu rwose uciriritse kuri bo n'abantu bashaka guhora bagaragara cyane we bakagushyira hasi n'abantu babasha kuguteranya n'abandi bantu kugira ngo rwose ubure amanota kuri abo bantu abantu bareke gukomeza bakwishimira n'abantu rwose bakunda kugushwanyisha n'abantu cunga mu nshuti za mu bitwa kwa inshuti zawe umuntu uzabona akantu na gatoya kagaragaza neza yuko ashaka kugushyira hasi buri gihe nashaka kugira inshuti ahubwo n'abantu azi yuko muziranye abagutangamo akajya kuguteranyayo ukazashiduka ba bantu bakuvuyeho abo ntabwo ari abantu bo kugumana nabo n'uwo kwitondera ukabagendera kure abanyuma rero n'abantu b'abanyamashyari abantu b'abanyamashyari buriya baba bafite kanseri mu bwonko ibamunga niba abantu badashaka gukomera amashyi niyo wagira ute ntibashobora kunezezwa n'uko urimo kugera ku ntsinzi ahubwo aba bantu niba abantu bahora bagusengera kugira ngo utatera imbere niba abantu niyo ikizabakubwira niyo muhuye bakubaza imishinga yawe cyangwa se mo kimwe niyo bazi bakayinyega niba abantu rero batakwifuriza ibyiza buri umuntu utakwifuriza ibyiza ntagashobora kukwihisha inshuti yanjye ni wa muntu niyo arimo guseka cyangwa se arimo kumwenyura ubona ko mu jisho harimo akantu buriya amaso ntabwo ajya arya ruswa
umuntu ashobora kukwereka yuko yishimye ibintu byawe ariko nyamara arimo kukunnyega amaso akagaragaza ikindi kinyuranyo cy'ibyo bintu. Aba bantu rero ni ukubitondera, ba bantu bashaka kuba mu buzima bwawe batazanywe no kugira ngo ubuzima bwawe bagufashe kugira ngo ugire icyo wiyungura, ahubwo baje kukuneka. Hari abantu muhuru uyu munsi bakakwigiraho inshuti bashaka kumenya ibyawe byose kugira ngo bakuneke ubundi bagusengere ibyo bintu byawe byose urimo bijye bipfa. Ni nayo mpamvu uzajya ubona yuko ibintu byose upanga gukora bitazamuka nago ujye utera imbere, kubera yuko abantu benshi bari mu buzima bwawe ni ibimungu. Ni abantu baza mu buzima bwawe rwose mugahura, ntumbaze ngo mwahuriye hehe, mushaka kuba mwarahuye mukazaho ukora, ushaka kuba muhurira mu nzira mukamenyana aba bantu mukaba inshuti. Abantu bagenzwa no kukuramo amagambo. Abantu kandi kizabikubwira rwose ikintu cyose yakubajije, nta kindi kintu ashaka no kukubwira ngo akubwire nawe ibye, ahubwo iyo cyose abafite amatsiko yo kumenya ibyawe. Ese ibyawe bigeze hehe? Ese kutarakora ibi nibi, kutarajya hanaha? Aba bantu ni ukubitondera, kubera ko aba bantu ni abanzi bawe muri rusange. Aba bantu bose uko ndi kubakubwira hano ni abantu batagukunda, barakuryabya ko bagukunda ariko nibo banzi ba mbere. Umuntu utazabona mu makuba, umuntu utazabona mu bibazo runaka, umuntu utazaguha igitekerezo kizima kibasha kukuzamura, umuntu utazabasha kuguha ubwenge kandi ubona ko ibintu akora birimo bizamuka ariko mugahuramo kuganya kubwira ko nta kigenda, nyamara wowe wabirebesha amaso y'inyuma ukabona ko bigenda ibintu akora, uwo muntu uramushakaho iki? Uyu muntu rero ntutegetswe kumukunda, uyu muntu ntutegetswe kubana nawe, uyu muntu ntutegetswe kumuha urukundo rwawe, niyo yaba ari umugabo, niyo yaba ari umugore, yaba ari umusore cyangwa ari umukobwa. Ndetse aba bantu nubabona bari mu buzima bwawe bwa hafi, nk'umusore cyangwa se umukobwa, umugabo cyangwa umugore wakakuziye mu buzima cyangwa se ubona yuko wanashaka ngo mugerane kure, uramenye aba bantu nuko bagendera kure, kuko aba bantu mutindanye gatoya bazatuma utagira ahantu ugera. Rero nshuti zanjye, kwinda biruta kwivuza. Ntabwo abantu bose bagusekera, ntabwo abantu bose bakumwenyurira ari abagukunda. Abantu bose bagukureba neza basa nkaho bakureba n'ijisho ryiza ntabwo ari uko bagukunda, ahubwo bashaka kuba bagutezemo inyungu cyangwa se mo kimwe bategereje kujya bamenya amakuru yawe kugira ngo babone ukuntu bakurimbura bagusenya. Kwindura rero biruta kwivuza. Ese hari ikindi kintu ushobora kwambwira mu byo ntavuze? Yandikira muri comments. Ni umushya kwica no kura like, kura subscribe cyangwa sabone, kandi ukomeze gusangiza ibyigisho inshuti n'abavandimwe. Ibyiciro kubara namwe, kumwe nanjye dohotewe w'impuhwe, naho ubutaha muri video ikurikira. Bye bye.